Rero na Kevin Muhire nyuma y'umukino mwiza cyane bagiranye n'ikipe ya Madagascar mbere na mbere felicitations ku nsinzi mubonye. Merci beaucoup. Niki watubwira rero ku mukino mukinye kuri uno munsi aho twabonye bagucisha no mu mwanya tutamenyereye n'uburyo mwateguye ni gahunda y'umutoza byari bimeze bite? Ya coach yabonye ko ari wose nakina yabagati yabakobandi wose nakina cyambiko nango musaruro ku kipe y'igihugu so ndashimira nako byagenze neza ngo nashye utanga musaruro nko nabyifuzaga ndavuga ko turi mu nzira nziza dufite groupe nziza ndavuga ko igihe cyose duteguye neza tubona intsinzi tumaze igihe nyirango bavuga nabyita umwuma w'ibitego mu kipe y'igihugu guhera na kera umukino umuherukamo ibitego no Afrika y'epfo benshi bati bivuye he dukeneye na Botswana birabura niki cyahindutse kugira ngo noneho muvuge muto ya ibyo batubeshyira ngo ibitego byarabuze turabyishakamo icyambere determination mu gihe tuzi cyo dushaka byose birashoboka umva n'umwe nakubwiye dufite groupe nziza turakora neza dukora imyitozo neza zo finishing turazikora mu myitozo sinavuga ko kubwangi batugirira icyizere ibyo bitego bizakomeza biboneke no match ziri imbere icyambere nuko tumeze gukorera hamwe bakadushigikira baka sapote muri byose yaba nuko ekipi bayo yaba umukino nanze kibuga bakatubafi abako intizi zabo bigenda kuzaboneka gira icyo uvuga kuri uyu mutoza wari mu maboko ya Karerosi uri mu maboko ya Frank Tolsten ubona itandukanyiriza ari irihe mu myiteguro yanyu nk'umuntu ubakoresha ku kibuga yarava ko bose bari abatoza beza ariko anyo byari bitandukanye ni igitsure cya Tolsten igitsure kiri hejuru cyane kandi ibyo byose ni gahunda cyangwa ko tujya gukina afite ibyateguye kandi iyo utabikoze ngo abikubwiye nagaze yose atagukuramo sema ko iyo ugiye mu kibuga zikonsinya gwayo ukabikora neza akenshi rezita ziraboneka siyo tujye mu kibuga dukurikiza ibyo yatubwiye biragorana cyane sema ko kubwanye umutuza mwiza uzicyo ashaka kandi icyo gitsura aduha buri gihe cyadufasha kugira ngo tubone insinzi message rero dusoza ku banyarwanda bitewe ndetse n'urugamba mufite guhera no mu kwa gatandatu nyuma y'imikino ya gishuti mukomotsemo hano Antananarivo yacyo navuga tugirira icyizere kuko akenshi cyo gukina tatwizeye yumva ko niba twatsinze byatugwiririye tumva ko kubwangiye batugirira icyizere umve ko dushoboye kandi tuzakomeza tubaye ibyishimo so what supporting yaba ku yaba match zirizo mu rugo yabizo hanze badwe feedback iri positive kugira ngo tubaye ibyishimo.